Niyo Nkuru, ndabakunda cyane. Tugiye kwiga ingombajwi itaboneka mu Kinyarwanda, iboneka nko mu Cyongereza ndetse no mu Gifaransa. Mu Cyongereza yitwa Q, naho mu Gifaransa ikitwa Q. Reka dutangirire kuri Q cyangwa se Q nkuru yo mu cyapa. Q cyangwa se Q nkuru yo mu cyapa ni uku nguku yandikwa. Iyo ni Q cyangwa se Q nkuru yo mu cyapa. Reka tujye kuri Q cyangwa se Q ntoya yo mu cyapa. Q cyangwa se Q ntoya yo mu cyapa ni uku nguku yandikwa. Reka tujye kuri Q cyangwa se Q zo mu mukono. Reka tujye kuri Q cyangwa se Q nkuru yo mu mukono. Q cyangwa se Q nkuru yo mu mukono ni uku nguku yandikwa. Iyo ni Q cyangwa se Q nkuru yo mu mukono. Reka tujye kuri Q cyangwa se Q ntoya yo mu mukono. Q cyangwa se Q ntoya yo mu mukono ni uku nguku yandikwa. Iyo ni Q cyangwa se Q ntoya yo mu mukono. Mu by'ukuri urabona yuko zino Q cyangwa se Q zitandukanye. Q cyangwa se Q zo mu cyapa nta twakirizi zifite, mu gihe Q cyangwa se Q zo mu mukono zifite utwakirizi. Akakirizi ka Q cyangwa se Q nkuru yo mu mukono ni aka ngaka, mu gihe akakirizi ka Q cyangwa se Q ntoya yo mu mukono ari aka ngaka. Kandi ikindi, utwakirizi ikintu tumaze, muzi ko dushinzwe kujya kwakira izindi nyuguti kugira ngo bifatane. Ikindi, Q cyangwa se Q zo mu cyapa ntabwo ziba zigomba kumerama, mu gihe Q cyangwa se Q zo mu mukono zo ziba zigomba kuberamamo gatoya, ziberamira iburyo. Murakoze cyane. Amazina ni Justin Niyo Nkuru. Mukore subscribe, mukande no ku nzogera kugira ngo ibyo tubagezaho bijye bibageraho mu buryo bworoshye. Ikindi, mutange comment igaragaza icyo muvuga kuri ino videwo twabatangarije. Mukore share, musangize abantu ino videwo kugira ngo nabo bamenye iby'ino channel. Murakoze cyane, turabakunda ku mutima.